Ndagusuhuje wo nkurikiye kuri Rama Family nguhaye ikaze. Uyu munsi nashatse ko tuganira ku kintu abantu bashobora kwibazaho ariko ugasanga babivugaho ku buryo butandukanye. Wakwibaza uti noneho ni iki? Ega Louise ndi hano kugira ngo tujye tuganira ku bintu biba muri sosiyete ariko tunabyumve kimwe. Rimwe na rimwe hari igihe abantu babivuga ukibaza uti ariko mu by'ukuri ibi bavuga nibyo. Ntabwo buryo utegetswe kwemera ko ibintu byose bavuga ari byo nawe ufite uko ubyumva nanjye mfite uko mbyumva, ahubwo tugahuriza hamwe ngo tumenye ukuri kandi ibintu tubihe umurongo. Nashatse rero ko tuganira ku kibazo nabaza buri wese nawe ukakibaza, ariko buriya umugabo n'umugore bapfana iki? Umugabo n'umugore we bapfana iki? Ni ikibazo ndi kukubaza kubera ko nawe uri bukimbaza, ariko nanjye ndi kukikubaza. Uraje umbwira uti bapfana nyine ko ari umugore umwe ari umugore undi akaba umugabo wundi. Nabyo nta kibazo, icyo ni igisubizo kandi nicyo ni ukuri, ni cyiza, nibyo. Ariko njyewe ubwo impamvu nashatse ko tukivugaho ni uko nkunda kumva abantu bavuga bati umugabo n'umugore bapfana abana. Ngahita nibaza mbese aba bana batabyaranye ubwo bo ntabwo ari umugabo n'umugore? Abandi bakavuga bati umugabo n'umugore bapfana ko bajyana mu buriri bumwe. Nkongera nabyo nkibaza, ese umuntu uko hari abagabo batarana n'abagore babo gusa wenda bakarana n'abandi, cyangwa abagore bakarana n'abandi, ubwo nabo baba bagize icyo bapfana? Simbizi. Ubwo turaza kubyumva kimwe, cyangwa se buri wese abitageho igitekerezo, ariko reka nkubwire ku ruhande rwanjye kuko ninjye uri kuri kamera kugira ngo nyine nkubwire uko mbyumva, ariko nawe ushobora kunsharenjinga ukambwira uti nyamara ntabwo ari byo, ahubwo dore nibi. Njye rero uko mbyumva umugabo n'umugore ibyo byose bavuga, byaba abana byaba no kuryamana, ntabwo ibyo ngibyo ari isano. Ntabwo ari isano ihuza umugabo n'umugore, ahubwo njyewe reka nkubwire ko icyo umugabo apfana n'umugore ni isezerano. Isezerano reka mbisubiremo, ni isezerano baba baragiranye hagati yabo bombi. Wakwibaza ngo barigiranye ryari? Hari igihe ushobora gutekereza ko ririya sezerano barigirana ku murenge, cyangwa se kwa padiri, cyangwa se kwa shehe, cyangwa se kwa pasitori. Burya biriya ni uguhamya imbere y'abantu, imbere y'abahamya bazahamya ko rya sezerano abantu bagiriye hagati yabo bonyine koko baje no kubigaragaza, bitari amazimwe, biri ukuri, biri ofisiyeri. Nuko iyo mwagiye ku murenge muba mwagiye guhamya isezerano ryanyu imbere y'amategeko. Muba mwagiye guhamya isezerano ryanyu imbere y'amategeko. Mwajya mu rusengero, mu kiliziya no mu musigiti, muba mwagiye guhamya isezerano ryanyu imbere y'abakozi b'Imana. Akenshi ntimuntere amabuye, bavuga ko ari imbere y'Imana, ariko ntabwo burya rirya sezerano Imana ntabwo iribona urya munsi mwaje mwambaye agatimba, ahubwo Imana yo muba mwarahamije isezerano ryanyu imbere yayo igihe mwabivuganaga, kuko yo ibera hose icyarimwe kandi buri gihe omnipresent, icyo gihe yari ihari. Ibyo mwavuganye rero ngo ndagukunda, tuzabana, uzambera umugore, nzakubera umugabo, ndagukunda, iryo ni ryo sezerano mwagiranye.
hanyuma rero mugiye kubihamya nibyo murananyweye muranariye akenshi burya ni ukugira ngo abantu banambare neza isezerano nyine barikorere fete ni nko gukorera fete isezerano abantu baba baragiranye iyo mugeze mu rugo rwanyu rero ngiye kukwereka ko rya sezerano mwagiranye niryo rizakomeza kuba gutuma urugo rwanyu rubaho ariko rya sezerano niryo mushobora no gupfa urugo rugasenyuka ndetse rukavaho burundu cyangwa se rutanavaho burundu rukaba mu manegeka nta kindi rero umugabo n'umugore bapfana isezerano kandi bagapfa isezerano rubyiruko ndeka ari rwo mbwira kuko abandi bakuze bo bararangije gusezerana barabivuze ibyo bavuze ibyo bishe ibyo babeshyanyije ariko haracyari uburyo bwo gukosora buracyahari ariko reka mbwire urubyiruko umuntu utarashyingirwa ndakubwiza ukuri nusezeranye umuntu ikintu nka kiriya ujye umenya ko icyo kintu utagikora ushobora gusezeranya umuntu kuzamufasha kuzamuha amafaranga kuzamwubakira inzu utayubaka ntabyo ariko niba musezeranye ko mubereye umugabo akubereye umugore niko bikwiye kuba noneho rero iyo bagiye imbere y'amategeko muzi ibindi byose umuntu avuga namwe mwese muzabyumvire cyangwa muzajyaho bari gushyingirwa mwumve ukuntu abantu bizirika ariko rimwe na rimwe batabitekerejeho ndabizi mu matorero mu madini bajya bakora ku buryo baganiriza abagiye gushyingirwa banza hari no ku murenge babikora noneho bakabigisha bakabereka nyine bakababwira ya masezerano kugira ngo bazajye kuyasezerana bayumva ariko akenshi bamwe baba bari mu rukundo badakeneye kumva ariya masezerano icyo avuga ariko wowe utarashyingirwa mbere yaho uzabanze wumve ririya sezerano wumve koko biriya bintu ubigiyemo uzabikora uzabishobora ubone kubisezeranya umuntu nawe warangije gusezerana nta kundi icyo ngewe nakubwira ni uko ukwiye gusubira mu ririya sezerano ukongera ukareba ukuntu rirakomeye akenshi dushyingirwa turi muri byinshi twiriwe mbese burya umuntu akenshi hari igihe aba ajagaraye cyane cyane ku bantu hari abantu baba bajagaraye ibintu byose bari kubyikorera wenda hari adafite ababyeyi bari bumufashe gukurikirana ibintu ugasanga niwe uri kubikirana ugasanga niwe ubikurikirana agashyingirwa ananiwe hanyuma urya munsi wo gusezerana we akaba avuga ati ndetse na pasiteri cyangwa padiri akigisha umuntu yumva ari kureba muri salle de reception ese ibintu byageze mu byo kurya fantazari zabuze byo kurya byabaye bikeya mbese ugasanga hari byinshi ari gutekereza kubera imihati y'ubu buzima bikarangira na rya sezerano apfuye kurivuga ariko mu by'ukuri atazi ibyo avuga nzagukundwakaza twishimye tubabaye tubyaye tutabyaye nzakomeza kukubera indahemuka umva abashatse abantu mwese mwashyingiwe mufite abantu mubana munkurikiye uziherere wongere usubire muri rya sezerano wongere usubire muri wenyine uwo mwashakanye adahari wongere urebe iki ngiki uvuga ati iki ngiki cyo ntabwo nari kukivuga iki se navuze icyo nicyo
ariko mu by'ukuri iki sinari kukihangana. Noneho urebe ibyo mu by'ukuri wakabaye waravuze n'ibyo wari kureka kuvuga, nusanga ibyo wavuze uko byanditse ni ukuri ari nako umutima wawe ubyifuza, uzaba ugira amahirwe uzaharanire kubigeraho. Ntabwo byizana burya ntabwo ibintu byiza byose ntabwo byizana, birarushya. Reka nkubwire wowe unkurikiye kuri Rama Family, ni ukuri ibintu biracyashoboka, ibintu bishobora kugenda neza, urugo rushobora kugenda neza, ariko kandi biramutse bitameze neza nakubwira ngo kwihangana ni imwe mu mbuto zo mu rugo, ni imwe mu mbuto zikwiriye abantu bo mu rugo uko byagenda kose. Kandi ntabwo ugomba kwicara uzi ko uwo mwashakanye atari marayika, ushobora gukosa, ntabwo kuba yagwa mu ikosa runaka si ukuvuga ko yice isezerano, si no kuvuga ko rya sezerano atarihaye agaciro, ahubwo nyine ntabwo ashobora nyine kugwa mu ikosa. Iyo mpamvu ndarikira abantu bankurikiye kuzumva kiriya kiganiro natambukije cy'ibintu bitatu abashakanye bagomba kubwirana kenshi, byanze bikunze ibyo bintu bitatu byabura urugo rurasenyuka, kandi ndakubwiza ukuri. Reka nifurize buri wese unkurikiye kugira urugo rwiza.